akaba ari njyewe witaba babahungu nkamubwira ati se wambabare nibura ubukwe buri ryari ayimubwira akambwira ati nabyemeye nakongera kumubwira ati se jo ya gahunda ati nabivuyemo biza kugera igihe nyine arambwira ati noneho ndumva nabikora barasaba nyine urumva bajya mu murenge bakora ubukwe nyine arashyingirwa urumva hasigara nde njyewe urumva wundi wasigaye mu cyaro njyewe nkurikira nawe yari yarashatse umugabo wa musaza wanjye yashatse umugore mukiri mu cyaro tukiri mu cyaro wundi twabanaga nawe arashatse Sabe nanicaye wenda nuko atari cya kintu nyine wabwira umuntu ndiba se nzajyayo sinzasubira icyangugu sinzamukurikira mu rugo rwe nyine niyo wajya kuba muri famiye none se ubwo iyo famiye itaragufashe cya gihe uri muto ukeneye impuhwe zabo wenda simba jajinze ashobora kuba nyine imitima yabo ariko yari imeze ntacyo bari kubikoraho azagufasha ubu ngubu kandi noneho ugeze muri ya myaka yo kuba umukobwa mukuru birancanga nyine mbura ikintu cyo gukora ariko hari umumama w'inshuti yanjye arambwira ati rero niba udafite aho kuba ibintu ube mu rugo niturara uzaburare niturya urye uwo mama nta kintu mwapfanaga nyine yari inshuti yanjye arambwira ati rero Gisele imiryango y'iki yarahindutse ati n'ubundi nujya kubayo uri mukuru atari kongera n'ubundi ubuzima bwanjye urabuzi wijya kuba muri famiye ngwino tubane ndaza turabana hashize nk'ibyumweru 2 mbona akazi ko gucuruza inkweto hano mu mujyi ndagenda nyine nkajya nkora ngataha n'amaguru kubera amafaranga bampimbaga ntago nari buyategemo nyaryeho ku manywa noneho no kubi w'abandi erega kububi w'abandi ntibisobanuye nimba wakoze ntacyo bagusabye ariko buryo ni byiza ko uba ahantu nawe uvuga uti mfite hari icyo mpamaze cyangwa se ndi kwizigama kugira ngo nyine nzave muri urwo rugo nanjye ngira icyo nimarira ndahabaye ubuzima nyine urumva bwo kuko uwabere ntiyambwiraga nabi yampaga amahoro nyine ngakora nta kazi nako nkavamo ko gucururiza umuntu kuko nyine urumva mabuja yarambwiye ati rero ati ntabwo turabona abakiriya batari kuboneka ati wowe ugiye mu rugo tuzaguhamagara yego ndagenda ngumana nawe twajya twirirwa kwisengera mu butayu tugasenga tukabwira Imana ati Imana nyine ntacyo gukora dufite wowe gusa uduha umutima wo gukomera njye nkabwira Imana ati undinde nyine ku buryo basi nzasubira mu cyaro ntuzuye amarira cyangwa se nzasubireyo mfite tike sinzabahamagara ati munyohereze tike incyura mu rugo mbaye aho birakomera mbonye byanze njya gukora mu kabari wakoze mu kabari yego ko biba bitoroshye mu kabari se wa mwana nyine Sabe ntabwo biba byoroshye ariko impamvu yo gukora yumva nta bundi buryo ufite kandi wa muntu yego aragufite ariko se bizarangira ryari nyine ukibaza nta kuntu bizarangira ariko nanone mu kabari kuko ubusanzwe wabibonye ko nawe tugiye umbwira ati kuki udaseka mba numva nyine mfite sinzi impamvu ndaseka mba numva mbabaye undi mwanya nkumva nakwishima undi mwanya nkumva ndijimye akenshi iyo mpuye n'umuntu uwo ari we wese arambaza ngo kuki ubabaye noneho nisanze kubera ubwo ubuzima bwose kubukuriramo narabaye seriye akenshi nyine mba seriye bigatuma ndakara ku buryo nyine n'umuntu ashobora kumbwira ikintu nkamusubiza nabi wenda akagira ngo niko nteye ariko njye nta mutima mubi mba mfite nyine mba numva byaranyibabarije avuga ati nk'uyu koko iki cyo guseka gihari wenda mbona no kubwira abantu bahora bambaza ko udaseka ndaseka pe ariko nseka mu gihe cya nyacyo igihe cya nyacyo kibaho igihe cyose kiba ari icya nyacyo keretse mu hari rupfu igihe nyine uba uri gutekereza ukibaza nose ubwo nusekera abantu bose uzabona umwanya wo gutekereza ryari seka iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye byabaye ngombwa ubu ni ukuvuga ngo wowe bibaye kuri karigandari igihe uzasekera biba bihari uko biri kuko abantu benshi nyine bazi ko narakaye pe ariko warakaye narakaye ibyo mwese Gisele nta bintu nyine uba ubona bisekeje tuntu nyine runaka tuba duhari two gutuma wishima ndabibona ariko nakibuka ko ntawe kubibwira mbese uyu munsi nimba nishimye sibyo wenda nabonye 10,000 ndishimye ariko iyo ndi kwishima utavuga ati harya Gisele ejo ubwo uzabikura hehe
ariko mbere ko tuyinjiramo nkubaze ngo kubera icyo ushaka gukora ikiganiro. Impamvu ikibazo ndi buze kugira mu nsi vuba cyane kubera ko hari abantu nk'uko mbimbwiye, hari abantu uyu munsi bababaye kurusha uko nari mbabaye icyo gihe, cyangwa se hari abantu bafite nyine bari mu buzima bugoye, ariko natangira mbakomeza nubwo wenda ntabwo mvuze ngo mpora mbabaye, ariko akenshi iyo mpuye n'umuntu arambwira ati se kuki utishima, kuki uhora ubabaye, ntabwo nzi niba ari uko wenda ntabona ibyiza buri munsi, ariko nyine hariho kuba winjimye muri wowe, ariko nzi neza ko Imana Sabe ni ukuri uko byamera kose ntabwo yakubabaza iteka. Yego. Nyine hari abantu, impamvu nemeye kubivuga ni uko nzi neza ko hari abandi bantu bari kubinyuramo. Yego. Kandi byari bigoye icyo gihe, byari binaruhije, ariko uko biri kose nyine inyenyeri y'Imana yaratse, uko biri kose ubuzima burahinduka, turakura, ni ukuri turashima Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Bitangiye kugenda neza. Nyagasani uhabe. Gisele, reka twinjire mu nkuru yawe rero. Kuva uvutse mu karere ka Rusizi, ugakura ugaca akenge, ukaba umwana w'umukobwa uzi gutandukanya ikibi n'icyiza, kugeza uyu munsi byakugendekeye gute? Urumva ubwo ntabwo navuga ko nari nciye ubwenge, kuko ngize nk'imyaka 10 nibwo nyine mama yahise azana undi mugabo, bahise baza kubana mu rugo. Yego. Ariko baje kubana, urumva twese twari bato, turi abana 4, twari bato nyine ku buryo tutari kumubangamira, ariko nyine uwo mugabo ntabwo byari byoroshye kubana n'abana b'abakobwa 3 mu nzu nyine mu rugo, kuko urumva yaje kuba mu rugo kwa papa. Mwagiye kubona mubona aje kuba iwanyu umugabo? Nyine urumva ntabwo nabyinjiramo ngo yaratetwaga, ariko urumva yaratetwaga, noneho baza kubana, amuzana mu rugo iwanyu. Yego. Noneho urumva twebwe twari abakobwa batoya, ariko nyine byari bigoye, noneho n'abantu bakatubwira ati se bizagenda gute, uriya ni umugabo kandi aracyari muto, namwe muri abakobwa muri kubyiruka, nyine habamo izindi mbaraga, baratubwira ati cyiza ni uko yaba adahari. Yego. Nyine bakajya kubana mu bundi buryo, ariko mwebwe mukaguma mwenyine, ntimugumane n'uyu mugabo. Birangira nyine abantu bakatugira iyo nama, ariko tubona ni nabyo. Yego. Noneho kuko twari bato biba bigoye Sabe gufata, kuko nyine afite imyaka nk'icumi, mukuru wanjye yari afite nka 16 cyangwa 5. Ubwo se papa mwamenye uko byagenze ngo ntimumubone mu rugo? Mwari bateye? Papa we njye urumva yapfuye mfite imyaka 4. Yego. Muri iyo myaka 4 mama nyine arakomeza araturera, ariko urumva wenda ngize imyaka 10 ashobora kuba nyine yarabonaga ko wenda amaze kwegera hejuru, akavuga ati reka nshaka umugabo. Yego. Urumva nyine nyuma yaho nyine amaze kuza habamo no kuburana nyine, gusa mama wanjye niwe muntu nkunda cyane, wenda mbihereho. Yego. Niwe nshuti yanjye. Utandukanirwa na wa mukobwa wigeze kuvuga ngo ngiye nanga mama kubera yuko bya bindi byose? Oya, mama niwe nshuti yanjye, ku buryo nyine aramutse afite n'ikibazo ntacyo ndi bugikoreho, ndababara, kubera ko ajya kugenda yaratwicaje aratubwira ati rero bana banjye murabona ko nkiri mutoya, nindashaka umugabo n'ubundi ushobora kujya haza abantu bikitwa ko ndi indaya, kandi muri abakobwa, aho kugira ngo rero hazaza umuntu abantu bajya bavuga ati dore ba bakobwa bo kwa mama wicuruza cyangwa ibindi bintu, kiza nuko dufite umuntu turi gukundana, kiza nuko nyine nashaka umugabo. Yego. Nubwo twari bato ariko twarabibonaga, abantu kwa kundi baza mu rugo kumva nyine urugo rutarimo umugabo, nyine ukabona birabangana. Baranasezerana, twebwe kuri twe byari byiza, ariko umunsi wo kugenda nyine umunsi ari bugende, wumva twagiye no mu nyuma y'ubukwe nyine n'ubundi bakoze ubukwe mu murenge baguma mu rugo. Noneho abantu bahita batubwira ati ubwo bigenze gutyo agomba kubana namwe ibihe byose. Urumva imyaka hashize nk'imyaka 2. Nyuma musaza wacu yari atangiye kuba akajene, nyine ubona ko kaca ubwenge. Baratubwira ati rero mujye mu murenge, ariko twahereye nyine mu mudugudu. Ikibazo cyacu nyine abantu bose bari kurumva urugo iyo rwatashywemo umugabo, burya umuntu wese w'umuturanyi nyine umwisi n'umugenzi ababizi. Baratubwira ati mwebwe mugende mu mudugudu, mujye mu kagari, mugaragaze ikibazo cyanyu. Twumva nibyo, ntabwo tuzi niba wenda baratushutse cyangwa niba byaragenze neza, ariko mu bwenge bwacu bukeya twumva nibyo. Turagenda, umugabo turamurega nyine na mama, kumva ntiwarega umuntu umwe, ariko Sabe biragoye. Yego. Kujya guhagarara nyine mu rubanza uri kuburana na mama wakubyaye. Turagenda, umunsi nyine ntarondogoye, umunsi wo kuba abayobozi baza ngo agende,
baramubaza ati se ari abana n'umugabo urahitamo iki? Aratubwira ati se natwe tuhita tumubwira uti ese mama nahitamo abana n'ubundi wa mugabo ageza kumureba icyo twangaga n'ubundi kizaba gihari. Ndabyibuka nubwo nari muto ariko nari mfite ubwenge. Navuga ati se mama wahisemo n'ubundi kuba wabana n'umugabo wawe kuko nuhitamo kugumana natwe n'ubundi icyo waturindaga uzaba n'ubundi ugikomeje kandi umugabo wawe mwarasezeranye murakundana. Ahita avuga ati rero icyiza niba abana banjye babyemera ntabana n'umugabo. Noneho abana nabo bakaguma mu nzu cyane ko nyine urumva umukuru muri twe ari umuntu ushobora guteka nyine tukarya gusa sabe byari bigoye nyine bararuca mama ahitamo gushaka umugabo aragenda barabana guhera uwo munsi nyine buri wese ajya ku muturanyi. Kurumva twari tukiri bato bagomba kutuganiriza muzabigenza uku buri wese nyine mu baturanyi avuga ati ngenda afata Gisele undi ndafata nyine bagenda babagabana batugabagabana. Ntimwajya muri famiye kwa papa kwa mama ntimwajya mu mafamiye? Oya ntabwo twagiye muri famiye uko sabe buriya abantu bashobora kukugira inama ikakubwira ngo inshuti ufite si nziza ariko iyo umaze gutandukana na inshuti b'abantu ntacyo bakumarira usigarana ibibazo byawe usigara ubyirwanaho. Nyuma urumva b'abana bane bari ahantu hatandukanye tuza guhurira mu rugo nyine twiga nyine ku bana. Avuga ati nimba ari ikijumba nitukibura tuzaryama nyine uko bizagenda kose tugiye ku bana twenyine. Tubaho musaza wacu nyine atangiye kuba ari umujene wagenda akikorera n'igiti ahantu bakamuha 500 tugahinga nyine dukeya turatwo. Urumva nyine mana ndumva ntangiye kugira ngo ntabwo nyine wabisobanukirwa ukuntu byari bigoye. Turakura bwa buzima nyine bugoye aho ugiye bakavuga ku buryo wanatambukaga ahantu wenda bibye nk'igitoki tuvuga ati baravuga ati ntibabona ko kwa Saveri urumva muba mwenyine ntawubareba ntawubitayeho. N'iyo miryango umuntu ashobora kuguha ikiro cy'ibirayi ariko ntagwa amavuta cyangwa byari bigoye ariko nyine dufite ubwoba bwo kwibaza ngo igihise cyose bahita bavuga ati niho bagitwaye kandi byaranumvikanaga. Umva nta bushobozi buhari mama aho yagiye kuba nawe ntabwo afite papa ntawe uhari noneho n'abantu bo muri famiye ya papa bo nta nubwo ngiye mbazi nyine byari bigoye biruhije ariko ndabyibuka nyine musaza wanjye urumva twabaho bigoye biruhije ariko agize imyaka 20 ahita azana umugore. Urumva yabayeho ashakisha biraho byo mu cyaro nyine gukora ibiraka gutemera abantu nyine byari bigoye sabe. Akuze ahita yubaka inzu nyine haruguru yo mu rugo. Abizi inzu yo mu cyaro ntabwo biba bigoye cyane. Ushobora kubakisha 20,000 kuzura. Kandi nyine ibiti ubu bifite wenda mu kwanyu abantu bakaza kugufasha mu gahoma azana umugore rero. Ariko umugore we buriya nuko atabizi cyane ndamushimira. Umugore ahageze arambwira ati se Gisele ko mwese muri abakobwa nimuguma hano kuko urumva abantu babahita bavuga ati ubwo ari batatu kubyara kuko nta kindi bazimarira naho ugiye nyine nta yindi jambo bakubwiraga ati bariya ati bazapfa nyine kuriya bibase cyangwa se bazajya nyine kubindaya kuko nta bundi buryo buhari nyine bwo kubaho. Ahita ambwira ati rero wowe shaka ikintu cyo gukora ati niyo wabona n'ibihumbi 10 wajya gucuruza avoka ariko ujye ucura icyo gihumbi bizagufasha. Turagenda kuko yacuruzaga turajyana tujyana aranyigisha sabe Imana ibijyamo nyine sinzi ukuntu mu Mana bwayo bikora. None wibaza umwana w'imyaka 14 ko nafite 14-15 uri bujye gucuruza agacyura ikiro cy'ubugari agacyura amavuta wanda wundi wagiye nawe gukora ahantu runaka agacyura 500 mukagura isabune. Nyine ubwo buzima tububamo igihe nyine turanabimenyera ku buryo nta wari ukitubwira uti wenda bibye babibona nyine ko twese twakuze. Nanjye none ko numva nta shuri ririmo ntabwo mwajyaga mu ishuri muri primaire? Yego man ishuri subusabe koko urumva ngiye narize ngeza mu 6 primaire ariko urumva nyine yari ukujya uyu munsi ejo ugataha ntacyo kurya gihari. Nabo bose bagarukiye mu 4 primaire kuko urumva bo nta kuntu bari kwiga kandi ari bo bari bujye gushaka cyo kurya. Ntago nyine byari guhura ngiye gusa kuko nari mfite ubwenge mu ishuri baravuga ati basi mu ishuri Gisele wenda we ajya akomeza yige bizamufasha.
nkajyayo uyu munsi ejo ngasiba nyine bigoye pe yego nyuma ngeze mu wa gatandatu sinari bukore kubera iki ntabwo nari bubone amafaranga bayishyuraga 21 icyo gihe nyine muri segonderi sinari buyabone yego musaza wanjye wenda yari kuyampa ariko nanone ahari nawe nta bushobozi yari afite bwo kuba yanyishyurira kuko ngo nige gusa turashima Imana ntabwo twigeze turyana cyangwa tugende nyine ngo dusubiranemo twabaga duhuza dusangira buri kimwe nyine turi abana bicara tukaganira ku rugo nimba rwari urwacu ariko urumva rwari urwacu urumva ngeze mu wa gatandatu kugira ngo nkore ndabyihorera nyine ndivamo urumva nyuma yo kurivamo ubwo nagiye gucuruza tangira gucuruza noneho mbonye bivamo bakuru banjye nkababwira ati tujyane mu isoko twese nyine ducuruze yego tugacuruza tukabona 5 nyine turi batatu tukagura umuceri nyine tubaho muri ubwo buzima turakura ariko urumva nyine nyuma hari mukuru wanjye wo kwa wacu wari warashatse Kigali ahita ambwira uti se wakizi Kigali ukaza kunsura mpita urumva yarambyaye nta nubwo niriwe mbitekerezaho ngo mfure urafura se ufite iki nyine bari bya bindi byo mu cyaro biri aho ngaho ntanza kumureba ati waje uhita uzi uko nguko nta kintu yabimbwiye uyu munsi ejo nayisenze ariko urumva kuko nabaga ncuruza ibyo bitoki nabaga afite nk'ibihumbi 10-15 numva ndi boss arambwiye ati nzakoreza tike wowe uze ubu mfashe uturimo mu rugo ndaza ndahaba ariko nkihari nyine muri iyo minsi mpaba ntekereza kuri mukuru wanjye nawe se we urumva musaza wacu yarashatse ubundi yakoraga akazi nyine yaragiye mu kazi nawe i Kigali ko mu rugo undi asigaye mu rugo wenyine kandi niwe mukuru wacu nawe mpita mushakira akazi kuko urumva we nari mpageze ahantu n'imbonye akazi hari Akaciro amubwira ati noneho aho kugira ngo njyewe njye kugakora ngenda guma hano ndi kuba wowe nawe uze uve mu cyaro ujye kugira gute kugakora araza ajya kugakora ngiye nguma hahandi nta nyine mbonye bigoye kwa kundi kuko kubiwa abandi uko biri kose birabangama yego kandi noneho nari ngeze nyine muri ya myaka yo kumva ko nanjye nagira amafaranga ndavuga ati rero ibintu ntago bibaho reka nanjye nshaka akazi naragiye nyine mpamagara abantu banshakira akazi ko mu rugo nanjye njya kugakora hahandi nyine n'umuntu yampamagara nkabwira ati umva mfite akazi keza karyoshye nyine kwanga kwereka ba bantu bakuze babona ko ntacyo uzimarira nyine uzakura gukompirima ibyo bafite mu mitima yabo nyine tubaho urumva tugakora ejo bakakwirukana ugakora ejo bakakwirukana nyuma yaho nza kubirambirwa ndamubwira ati se ko numva ubuzima mburambiwe bwo gukorera nyine abantu arambwira ati nanjye maze kuburambirwa ariko njyewe nabonye igishoro ati se washatse inzu tukabamo noneho tukareka gukorera abandi wenda tukajya twacuruza imboga Nyabugogo nyine sinzi icyo tuzakora tuzareba igikunda njyewe aba ari njye uvayo mbere mu kazi tukavamo mbere y'umuvandimwe njya gukodesha yanze nikodesha hafi y'aho yabaga nyine aho yakoreraga ndayibona ya shamburete ngurisha telefone n'amafaranga bari bampembye nyine ngura utuntu dushoboka ugura ibikoresho byo kwimukana kumwe tujya tubona abantu ari ukuntu muri Kigali umuntu abona nk'abantu nk'umuntu wimutse kuri moto cyangwa muri rifani iyo wageze kuri moto sabe uba ugeze kure reka da kuko iyo ugiye kwimuka ugura agasafuriya 2 ak'imboga n'umuceri urumva iby'ifiriti ntabwo uba ubitekereza kuko ibyo biza muri ya minsi nibura uvuga uti hari icyo maze kubona icyo maze kugeraho ntabwo nyine ari ibintu wahita ucakira ako kanya noneho ubwo harane wibuka ku igare yego man kandi nabyo ari byinshi uko bagenda muri rifani ukabona uravuze ngo disi ngo uyu muntu ni nka agahita avuga nk'umurimo akora nanze kuvuga umurimo atagira urakara ngo disi ngo uyu muntu buriya ni nka gutya ngo ari kandi wumva ngewe narabitwaye ku mutwe ubyikoreye ibyo wimukanye yego man ese ko nari ngiye kugura isafuriya imwe n'ibase n'ikiyiko nari kubitwara ku igare ry'iki kandi nanjye ubwanjye bitangoye matera byo ndabyibuka ko naguze matera y'umunyeshuri twari duturanye aho hafi mpita nyibona ndamubwira uti ese wampaye ako kamatera nkakakugurira arakama nyine ndakagura mbese nta kwimuka kwabayemo kwari ukuza nyine gutyo kinjira nuko nawe nyine bamaze kumuhemba araza ahita nyine ambwira uti rero tujye Nyabugogo shaka ikintu cyo gucuruza aragenda atangira kujya arangura karoti intoryi turacuruza tukabyuka saa 9 y'ijoro
noneho nyine tugacuruza gusa Imana ntabwo imeze nk'abantu ntabwo nyine uko byagenda kose ifite inzira ushobora kuba uri mu buzima uri muri shamburete ariko ukarya kandi Imana ikagucira inzira ukabona nayo kwishyurira shamburete noneho ibibazo ko muri iyo shamburete abantu bari bazi ko twakize kubera amahoro 30. ariko undi muntu wamugana aba yatangiye kubona ubushobozi ugereranyije n'aho umuntu aba yarapfuye hari abantu baba barara ahantu kubera ko twaranahuzaga urumva turi abana nyine bakundanye cyane abantu bakavuga ati nibwo bwa mbere tubonye abavandimwe babana bataryana noneho urumva njye birangora kujya ngenda saa 9 z'ijoro kubera ntabwo burya abantu bameze kimwe ngiye nguma mu rugo wenda akaba ari gisigara ukora utwo turimo wakagenda asambira agahita azukumva umuntu agiye saa 9 y'ijoro yaragomba kugera saa 3 yasoje waranyabugogo yuri umuntu ucuruza uzinduka ntabwo umeze nka bamwe bahirirwa akazana ibiryo wenda ndanamushimiye akagura nyine buri kimwe pe cyaba bwa buzima nyine bworoshye ariko nta nzara yaturiye Imana igaca inzira Imana ibigenza neza turarya kuko namaze nk'umwaka antunze nta kazi ngira noneho n'igihe bakambwira ka kandi ko mu rugo noneho urumva ka kazi wakoze ukagahaguka ukavamo ukajya muri geto kongera kugasubiramo byo byari bigoye ndamubwira ati se wambabara ukamfasha kubona no kujya Nyabugogo byangoye wareka wenda ngiye nkajya ku manywa nabwo tugasanga n'ingiye ku manywa nari bugiye nijoro tuzabura wa muntu ufura wa muntu nyine ukora iyo mirimo umukuru wanjye ni umuntu witurije nyine witonda w'umunyamahoro arambwira ati wowe nta kibazo gumaho nyine ngenda ajya nkora tubeho muri bwa buzima ntekereza ko twamaze hafi nk'umwaka n'igice tubayeho muri ubwo buzima turya shamburete tuyishyura urumva yari umukobwa mukuru ugeze igihe cyo gushaka ndabyibuka nyine icyo gihe aza kumbwira uti nabonye fiyanse ariko noneho yangaga no gushaka kwa kundi nyine abantu uba ufite umuntu ugukunda akavuga ati ntabwo nashaka ngifite barumuna banjye batarabona ubuzima nanone nkamubwira se n'udashaka ubwo bizagenda gute kuko n'ubundi ngewe ntabwo wanyishingira ukwiye kugira ubuzima bwawe ahubwo wenda nyine ukajya uvuga ati se Gisele ameze ute ariko nawe uri ahantu nibura ufite umuntu ukureberera ni ukuri nkabijyamo nkanashyuha ngahamagara babahungu nkamubwira ati se mufite ubukwe ryari ahubwo nyine akaba ari nta makuru mashya mutubwiye noneho kuko wacecetse cyane akaba ari ngewe witaba babahungu nkamubwira ati se wambabare nibura ubwo ubukwe buri ryari amubwira akambwira ati nabyemeye nakongera kumubwira ati se jo ya gahunda ati nabivuyemo biza kugera igihe nyine arambwira ati noneho ndumva nabikora barasaba nyine urumva bajya mu murenge bakora ubukwe nyine arashyingirwa urumva hasigara ngewe urumva wundi wasigaye mu cyaro ngewe nkurikira nawe yari yarashatse umugabo wa musaza wanjye yashatse umugore tukiri mu cyaro wundi twabanaga nawe arashatse Sabine nanicaye wenda nuko atari cya kintu nyine wabwira umuntu ndiba se nzajyayo sinzasubira icyangugu sinzamukurikira mu rugo rwe nyine niyo wajya kuba muri famiye none se ubwo iyo famiye itaragufashe cya gihe uri muto ukeneye impuhwe zabo wenda simba jajinze ashobora kuba nyine imitima yabo ariko yari imeze ntacyo bari kubikoraho azagufasha ubu ngubu kandi noneho ugeze muri ya myaka yo kuba umukobwa mukuru birancanga nyine mbura ikintu cyo gukora ariko hari umumama w'inshuti yanjye arambwira ati rero niba udafite aho kuba ibintu ube mu rugo niturara uzaburare niturya urye uwo mama nta kintu mwapfanaga nyine yari inshuti yanjye arambwira ati rero Gisele imiryango y'iki gihe yarahindutse ati n'ubundi nujya kubayo uri mukuru atari kongera n'ubundi ubuzima bwanjye urabuzi wijya kuba muri famiye ngwino tubane ndaza turabana hashize nk'ibyumweru 2 mbona akazi ko gucuruza inkweto hano mu mujyi ndagenda nyine nkajya nkora ngataha n'amaguru kubera amafaranga bampimbaga ntabwo nari buyategemo nyaryeho ku manywa noneho no kubi w'abandi erega kububi w'abandi ntibisobanuye nimba wakoze ntacyo bagusabye ariko burya ni byiza ko uba ahantu nawe uvuga uti mfite hari icyo mpamaze cyangwa se ndi kwizigama kugira ngo nyine nzave muri urwo rugo
nanjye ngira icyo nimarira. Ndahabaye ubuzima nyine urumva bwo kuko uwabene ntiyambwiraga nabi, yampaga amahoro nyine ngakora nta kazi nako nkavamo ko gucururiza umuntu. kuko nyine urumva mabuja yarambwiye ati rero ati ntabwo turabona abakiriya batari kuboneka, ati wowe ugiye mu rugo tuzaguhamagara. Yego. Ndagenda ngumana nawe, twajya twirirwa kwisengera mu butayu tugasenga tukabwira Imana ati Imana nyine ntacyo gukora dufite, wowe gusa uduhe umutima wo gukomera. njya nkabwira Imana ati undinde nyine ku buryo basi nzasubira mu cyaro ntuzuye amarira, cyangwa se nzasubireyo mfite tike, sinzabahamagara ati munyohereze tike incyura mu rugo. Mbaye aho birakomera, mbonye byanze njya gukora mu kabari. Wakoze mu kabari? Yego. Ko biba bitoroshye mu kabari se wa mwana? Nyine Sabe ntabwo biba byoroshye, ariko impamvu yo gukora yumva nta bundi buryo ufite. Kandi wa muntu yego aragufite, ariko se bizarangira ryari? Nyine ukibaza nta kuntu bizarangira. Ariko none mu kabari kuko ubusanzwe wabibonye ko nawe tugera se umbwira ati kuki udaseka, mba numva nyine mfite sinzi impamvu ndaseka, mba numva mbabaye, undi mwanya nkumva nakwishima, undi mwanya nkumva ndijimye. Akenshi iyo mpuye n'umuntu uwo ari we wese arambaza ngo kuki ubabaye. Noneho nisanze kubera ubwo ubuzima bwose kubukuriramo narabaye seriye, akenshi nyine mba seriye bigatuma ndakara ku buryo nyine n'umuntu ashobora kumbwira ikintu nkamusubiza nabi, wenda akagira ngo nuko nteye, ariko njye nta mutima mubi mba mfite. Nyine mba numva byaranyibabarije, avuga ati nk'uyu koko iki cyo guseka gihari. Wenda mbona no kubwira abantu bahora bambaza ko udaseka, ndaseka pe, ariko nseka mu gihe cya nyacyo. Igihe cya nyacyo kibaho, igihe cyose kiba ari icya nyacyo. Keretse mu hari rupfu igihe nyine uba uri gutekereza ukibaza nose ubwo nusekera abantu bose uzabona umwanya wo gutekereza ryari. Seka iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye byabaye ngombwa. Ubu ni ukuvuga ngo wowe bibaye kuri karigandari igihe uzasekera biba bihari. Uko biri, kuko abantu benshi nyine bazi ko narakaye pe. Ariko warakaye? Narakaye byo. Nese Gisele, nta bintu nyine uba ubona bisekeje tuntu nyine tunaka tuba duhari two gutuma wishima? Ndabibona, ariko nakibuka ko ntawe kubibwira. Nese uyu munsi nimba nishimye, sibyo wenda nabonye 10,000 ndishimye, ariko iyo ndi kwishima utavuga ati yargejeje ejo ubwo uzabikura hehe ko mbona wasaze, ugahita mvuga ati ceceka. Uko ushobora nyine kwishima cyane ukarenza urugero kandi nta kintu gihari, mpita mvuga ati Yesu we tuzi, ariko wenda hari igihe kizagera nkishima. Ubu ugiye mu kabari? Yego. Ko wari muto uri umwana wo mu cyaro wifitemo akantu k'uburushye kuko uba wararushye no kuba wifite ibibazo, kandi mu kabari haza abantu baje kwishima gusa, bakeneye no kubona abantu baseka, abakobwa bambaye utumini, bambaye ibiki n'ibiki. Ubwo warabishoboye Gisele? Urumva nkigerayo nahise mvugana na manager, undi ati rero njyewe ndi umuntu ucecetse cyane. Yego. Ni ukuri mu mpakazi mubizi, kuko ntabwo uzambona nyine ndi gusaragurika, nta kigali cy'abakobwa ngira, nyine nta bundi bugare ngira. Ubwo ni ukuvuga ngo umukiriya naza nzamwakira uku nyine ntuje meze, uko nzamwakira. Umukiriya nabikunda nzamwakira, natabikunda arambwira ati ibyo bizashira, ngo n'ubundi abandi baza bigize abana beza nyine ngo mu kabari, n'ubundi baza ngo ari abana beza bikarangira nyine bakuyeho nabo banyweye inzoga bikarangira nabo ari abarara. Ati se ntabwo unywa inzoga? Ati ntabwo nyinywa. Nta nubwo urayikoze mu kanwa? Ati wapi. Ati ngo haye icyumweru kimwe ukaba wayinyweye. Nyine umva hazaga abakiriya nkabakira mu mbaraga mfite na boss ahari pe, nkavuga ati aho nta n'icyumweru nahama, kuko urumva mu kabari bisaba kuba uri capa, uri umuntu nyine usekera abantu, abagabo bagukora uko bashatse ugaseka. Ho bakoze ugaseka, noneho cyangwa yaba ari kunywa inzoga akakubwira ati nutayinywaho sinyishyura. Ariko nkabwira Imana ati Imana nyine umfashe basi niyo nahakora ukwezi kumwe, burya iminsi iba yisunitse. Ndahakora hashize ukwezi kumwe, nyine urumva bosi yagombaga kubona ko akazi ke katari kugenda neza, arambwira uti tahire. Wamaze ukwezi kumwe abona yuko ntabwo urimo urazana abakiriya bitewe n'uko nyine ukuntu witwara uko umeze. Kuko urumva nari ntuje cyane, kandi noneho ngewe kubera ko ntuje umuntu ushaka kumbangamira we ntubimenye, uko iyo mbibonye ko ushaka kumbabaza ntabwo mbabara. Hari ukuntu nyine mpita mvuga ati wenda Satani arashaka kunyereka ko uyu muntu anyanga, wenda mbe natekereza nabi. Ngewe ubwo simba nkibaba, ahubwo ni we muntu dusekera sekera nyine, nkajya nkubona ngaseka
nkavuga ati okay ndataha urumva n'ubundi nagomba kuba kwa mushuti wanjye nk'ibisanzwe turagumana Sabe nyuma ibaze ko nagiye gucuruza n'amagi. Wowe se wacuruje amagi Gisele? Niwe wayitekeraga? Niwe wajyaga kurangura? Nagiye kuyarangura Nyabugogo ndayacuruza. Aho ikintu cyamubazaga nahuraga n'umuntu akambwira ngo ubuse ngo uyu nguyu ngo yaje gucuruza amagi cyangwa yaje gushaka abagabo. Njye nakibaza ufite indobo y'amagi n'ukuntu ndi kwitekerereza ukuntu nawe n'ibiceri nkibaza n'ukuntu ndi bujye nyine sinita ku by'abantu bavuga. Avuga ati ngiye ngomba kwita ku buzima bwanjye uko urumva nintabyitaho nta wundi muntu wo kundebera uruhare nta n'undi wo kubibwira kandi noneho n'ubundi ubwo buzima bwanjye nintaburwanaho sinzajya kuba kwa sister. Nabyo ntabwo byoroshye. Ntabwo nzajya kubana na mama wanjye afite umugabo. Iyo urumva ubuzima bwanjye ni njyewe nkunda no kubibwira abantu njyewe nibuze napfa kuko urumva nta wundi muntu nabibwira ni njyewe wenyine. Amagi urayazunguza? Ndayazunguza. Nahura n'abantu banguriraga kubera impuhwe kubera ukuntu umeze usa ati si umukobwa ariko buri isura rero nayo iteza abantu ibibazo. Oya iraturaburiza. Iyo umuntu asa neza hari n'inzobe bahita bavuga ati arabe wenda nta wamenya ariko umuntu wese wanguriraga yangiraga impuhwe. Ambwira ati ucuruza amagi ati si wabuze akandi kazi noneho ugahora n'umugabo akakubwira ati puti wicuruza amagi ati ngiye naguhindurira ubuzima ariko wakumva ubwo buzima azahindura Sabe buzahoraho abuhindura uwo munsi rega mu gihugu. Yego aguhangitse cyangwa bene ntabwo ari byo nyine nari kuba mfite muri gahunda yawe abuhinduye. Ambwira ati wapi ngakomeza ngacuruza ya magi ndacuruza nyine urumva iyo uri gukora uko urumva n'abantu bangurira kubera impuhwe udufaranga nagombaga kutubona. Ngeraho nyine mbona udufaranga mbona ubushobozi bwo kuba nakishyurira inzu ngeraho mu mati rero reka mbe hafi yawe aho kugira ngo nkomeze mbana nawe noneho tujye tujyana ku isoko cyangwa n'ahandi hantu ariko ntakibi iwawe nyine. Ndagenda nguza udukoresho urumva nari maze kubona amafaranga atari menshi ariko kuri njye yari menshi. Yego ngura udukoresho mbaye aho nyine ndakomeje ncuruje ya magi ndayacuruza nyine amafaranga ndayabona. Wenda usibye ko uhura n'abanyerondo bakakwirukaho bakayamena noneho ufite abantu mu cyaro bazi ko wagafashe byaciyemo aguhuraga nabo se ufite amagi nizere ko bakwepa murahuruka bakwepa ese wowe mwahuruka basekera urumva nabaga nambaye n'agapfukamunwa hatagira umuntu mbona uko bari guhita bavuga ati yewe byararangiye runaka ubuzima bwaramusajije. Ariko njye nta nubwo byo nari mbyitayeho Sabe nta nubwo nari nitaye ku cyo umuntu ari kuvuga. Nashakaga kurengera ubuzima bwanjye kuko niba nagiye nkabona ibyo bihumbi 4 nkaryamo ibihumbi 2 cyangwa nkaryamo 1000 nkizigama wowe icyo uri buntekereza nta nubwo nari nkitayeho. Yego ndayacuruje koko ndayacuruje urumva waba utagiye gucuruza amagi ukajya Nyabugogo ukavuga uti hari ukuntu nyine ugenda ukarangura nk'umufuka w'intoryi niba ari 20 haza nk'umukiriya akaguha 25 wumva 5 ubiriyeho ukitaye nyine umuguma muri ubwo buzima. Ubu sinavuga ngo hari akazi nabonye karenze cyangwa hari ibindi biro nkoramo ariko nyine Sabe Imana igenda ica inzira ukabona nyine ubaye burakeye burije. Ariko nubwo bisaba kuba ufite inshuti igukomeza atari ya nshuti gushora yarangira ngo mbibwire n'abantu kuba uri mu bibazo ntabwo bihuriye no kuba wakishora mu yandi mabi kuko abantu biyo bakureba uri umukobwa wibana bakubonera muri ya shusho y'abandi bantu nyine ibyo bakora ariko ukwiye gutandukanya n'icyo abantu bagutekerezaho kuko urumva niba wibana uri umukobwa udafite aho kujya iyo wishoye mu zindi ngeso noneho biba bikurushaho. Mbayeho ubuzima nyine ugashakisha kwa kundi ubonye umuntu akambwira uti mfite ahantu runaka ngwino nkorere nimba ari mu iduka nimba ari iyo myenda nyine nkagenda urumva nyine icyo mbonye uwo munsi gihari. Niba uku kwezi mvuze ati nabonye akazi ahantu runaka umva niho njya gukora iyo byanze komeza ubuzima nyine nka kundi byari bimeze. Hanyuma rero akenshi nayimbanje kure amaherezo ya mama ntabwo yongeye kuguhamagara kurikirane Gisele nk'akana gato yega abandi bagiye bashaka we ntabwo yongeye kugukurikirana. Ese we ntabwo wongeye kumukurikirana? Sabe nabikubwiye mama wanjye niwe muntu nkunda cyane ku buryo n'umuntu nabona udakunda mama wanjye niwe mwanzi wanjye kuko urumva ntabwo icyo atampaye kuko ntacyo yari afite ariko ndabyibuka mama niyo amamagaye
ati mwana wa kutishimye ubwe ngiye kugira ngo umuhe amafaranga arambwira uti se nguha amafaranga nanone ukibaza wa mumama wo mu cyaro ufite bibiri byo ku mufuka akaba yanabinyoherereza ariko nanjye iyo mbonye 20,000 ndabimuha nawe yabona 1,000 akakimpa ku buryo we nta nubwo nirirwa mubwira ikibazo mfite iyo tuvuganye arambwira ati wimbeshye yego ikibazo ufite kuko nyine ahita abyumva urumva ntekereza ko icyo atampa nuko ntacyo afite aracyari mu rugo rwe yego akenshi iyo abana bahuye n'ibibazo nk'icyo wahuye nacyo cyo kuba nyine wifashe mu nshingano ukirangiza primaire niko navuga kugeza uyu munsi ukaba ari wowe wirwanaho abenshi babuturara sibyo ntabwo nkuvuganiye kubera yuko n'ubundi ntabwo nzi ubuzima ubayemo ariko abenshi n'ibiganiro bakora urabibona bavuga ati jyewe nararakaye agakora ibiganiro nk'inzoga ari abantu basinze ari abantu banywa ibiyobyabwenge ari abantu mbese bishushanyijeho ibintu bahindutse ubona ko isi yahinduye abasazi cyangwa se ubona ko ubuzima arimo ntabwo ari ko bwishimiye ahubwo nyine niho bwamwerekeje kubera yuko ntaho kujya afite nta yandi mahitamo afite aya nyuma ni ayo ngayo mubona cyangwa se yabuze umugira inama aba indayi abikora ibintu byinshi ku myaka yawe ugasanga warabyaye cyangwa uraryamanye n'abagabo bangahe kugira ngo amafaranga yo kwishyura inzu bikunde kuki Gisele atabaye ikirara ntekereza ko buriya kuba ikirara ushobora kubyisangamo ariko niba hari n'umuntu ubirimo abireke kuko nabikubwiye burya support umuntu yaguha iyo ariyo yose ari uko umuhaye umubiri bigera aho utarangira kuko abagabo baraharara cyangwa abasore iyo aguhararutse abona undi akaba ari wakunda si byiza rero ko ari byo wavuga ngo nibyo nzishingikirizaho kugira ngo mbeho ahubwo wakizera ubwenge bwawe ugakoresha imbaraga ufite ku buryo nyine ufata n'iyo ndobo ukajya utarebye inzobe niba uri n'inzobe sinzi ubwiza uko babureba ariko ntiwirebe ubwo bwiza ahubwo wirebe muri cya gihe ubwo bwiza bwaguhinduka wowe se n'iki cyatumye utabikirara kuko nta muntu wari ufite hano i Kigali bivuga uti Gisele uri hehe ndi Nyamirambo taha wari ufite uburenganzira bwo kubaho ubuzima ushaka ntekereza ko n'abantu benshi baba babizi ko wibana bumva uri ikirara yego noneho n'abagabo kuba bakwaporosha cyangwa bagushuka biroro nta muntu njya mpfa kubwira ko nibana kereka ubaye nyine uri inshuti yanjye twahuriye muri situation ituma ubimenya abo muturanye se no muri quartier ntabwo baba babizi nyine abo baba babizi ariko urumva batandukanye na ba bantu banjye bashobora kumbaza ngo wumve ibiki ariko nyine icyo nkubwira iyo umuntu akubona wibana iteka ryose umuntu akubona muri iyo shusho sibyo n'uwo wabibwira bavuga uti wumva nyine yabaye nk'abandi bose ariko ahubwo ukora iki kugira ngo utaba nk'icyo abantu bashaka ikintu ukora nyine uba wowe ukihangana icyo utabonye uyu munsi ukizera Imana kuko ntekereza ko n'ubundi Imana atari ibigennye nta nubwo naba nkiriho yego mbizi neza ko nta muntu kamara mu buzima bwanjye nubwo ntagaye abantu kuko baradusapotinga tukagera ahandi hantu tugera ariko nyine uwo muntu Imana itamushoboje ntabwo yabikora nibyo noneho urumva abo bantu nyine babitekereza uko nguko nabikubwiye ntabwo ngiye nitaye ku cyo uri gutekereza nitaye kuri ngewe kuko wowe icyo uri gutekereza ndashaka kugira ngo ngihinduremo uzashiduke nyine uri kuvuga uti bazamutera indati cyangwa ibiki n'ibiki ushiduke ntayo ubonye kuko nyine nimbyishoramo ukayibona dayari icyo washatse cyangwa icyo wamvuzeho zaba ngihaye inzira ibishuko se wabicagaye kuko kuba waba uraye kuba udafite icyo kwambara kuba udafite akamekapu nka gutya waje umeze kandi ntabwo zihenda mekapu sabe ngezo n'isize ntabwo zihenda n'izijyanye n'ubushobozi bwawe zijyanye n'ubushobozi bwanjye nyine hari igihe urumva wakoze no mu kabari n'utwo tubizinesi wagiye wicamo hari igihe umugabo abyumva gato abibona akabwira ati aka gakobwa disi gutya gutya akaba aramubwiye agahita avuga ati aka ngaka nzagashuka nyine ni iki cyatumye ibishuko bitagufata urumva niba koko utarashuka baba bahari ibyo babikubwira cyangwa se babibona ko ari nabyo ukwiriye kubamo ariko sabe nabikubwiye niba uzi neza yuko ari wowe wigize nkanjye sibyo nkaba mbizi neza ko ngomba gukoresha ubwenge bwanjye kuko ubu no mu cyaro mu rugo ubu haba harahasenye nta n'inzu igihari bisobanuye rero ntabwo bishoboka uwo mahitamo Gisele afite namwe ni ugushaka ubuzima bwawe hano i Kigali bukaboneka yego bwabura ukaba wibuza ugapfa yego mani ni muri rigori nyine sinzi umuntu nyine hasinze ukuntu nyine mbivuga nkavuga ati ni none urumva
ntaho kandi noneho kugira ngo njye kubana na mukuru wanjye naba mbangana sabe burya niyo umuntu atabikubwira ariko umukobwa ungana nkanjye kujya kubana na mukuru wawe nabyo ni ikindi kibazo ikindi wahaba uvuga uti mfite business mfite ikindi kintu nkora kingira bize wenda mpaboneka nje kuryama noneho ibaze kuhirirwa mukirirwa nese uburije ukora iki Kigali kugira ngo ubeho wishyure inzu urye wambare wisige utege moto Kigali bikunde cyangwa bisi ukora iki nyine sabe nabikubwiye urumva iyo mfite akazi sibyo kwa kundi mba nziranye n'umuntu akampamagara akambwira uti hari ahantu bakeneye umukozi waza ukahakora nk'uko gucuruza imyenda gucuruza inkweto gucuruza umuntu nyine bitewe n'icyo afite ariko akaba ariko urumva nagakozemo icyo gihe nyine ubu ngubu kubera ko nabizi ko nta cyiza kibayo ubwo wisangayo uhura n'umuntu ukubwira uti se nguhe 5 niyo yaba atakarabye akumva nyine ari buguhe 5 mukaryama kubera iki niyo shusho akuzimo ni nayo shusho abantu bo mu kabari batubonamo ariko burya ntabwo ariko biba bimeze sabe uko uramutse ugiye mu kabari ukajya kuba indaya udafite naho uzajya kuba baguteye inda yaba ari ikibazo ahubwo icyiza uwo muntu ntiwamubuza kuza kuko ntabwo abazi icyo uri bumusubize yaraza nkamubwira ati njye ntabwo biri bukunde urumva abantu bo mu kabari kenshi tujya kubibwira boss ati none nimba hari asuzugura atagwa serivisi ahari ntange umva nyine nk'umuntu utegereje inyungu muri business ye ntabwo byari n'ubu rero sinajya gukorayo kuko iyo serivisi ntayo mfite nta nubwo nabishobora urumva nyine ni gukora ahantu bitambangamiye ntari buhure nyine na kesi tuma nisanga aho hantu ese Jose iyi myumvire wayigize gutyo gusa nta muntu ugutoje urumva ntiwagize igihe kinini uri kumwe na mama cyangwa uri mu muryango mu gihe tubona abantu barezwe na mama gusa cyangwa papa gusa ugasanga arimo arajustifia impamvu yabaye indaya cyangwa impamvu yabaye kirara impamvu yabaye umusinzi ntekereza ko sabe urumva iyo myaka nari mfite ubwo buzima bwose nakuriyemo bwatumye ndakara nkiri mutoya ku buryo nyine no mu rugo nabwiraga abakuru banjye ati hoya aho kugira ngo abantu batubone nyine mu ishusho badushaka ahubwo dukora iki njye nkunda kwiganiriza uriganiriza kuko njye mbere yuko mbwira umuntu ikibazo cyanjye abanza nkakibwira harya biri bugende gutya ukwiye gukora iki kuko ushobora no kubwira abantu bakakumvira ubusa ntibagire ikintu babikoraho ariko iyo wiganirije ubwira umutima wawe nyine ugasenga n'Imana iyo uzi gusenga nta muhanga mu gusenga ariko ugasenga Imana umutima ukomeye ubu nta bwoba mba mfite pe baze ko ntabwo kandi nta kazi nta kintu nta cyizere cy'uko ejo hari akazi ejo ntikazaboneka ejo ntacyo ariko mba nizeye Imana none se icyo kiraka cyabuze cyo gucururiza umuntu cyangwa cyo gukorera umuntu akazi runaka k'igihe gitoya cy'umweru 2 inzu yishyura gute twebwe umuntu i Kigali uzi yuko akenshi abantu baba babyuka birukanka bajya gushakisha ibintu bakora tuvamo akanyungu ka buri munsi kugira ngo imbabura yake kizera bigenze uribana mu nzu yego Imana ifite inzira nyinshi ishobora kunyuramo ntabwo nyine kuba abo bantu batagusapotinga bivuze ko utabufite na wa muntu ushobora kubwira uti uyu munsi ntabwo mfite amafaranga yo kwishyura inzu ariko uretse ko nta nubwo ndayabura kubera ko niba nagiye gukora ngakora ahantu amezi 3 erega savuye burya intego nicyo kintu cya mbere kiza ku buzima ndabizi neza ko nakoze amezi 3 wenda bampaye 200,000 bizi neza ko ibyo 200,000 hubwo bigomba no kumara umwaka nkibigenderaho kuko nta kandi kazi uteganya niko nta kazi ntabwo nasinye kontara biransaba iki diplome biransaba ko y'amafaranga mwumva senga inzoga ngomba nyine gukora bya bintu biri bushoboke mu bushobozi bwanjye mfite yego ntabwo nshaka kubaho nk'uko undi muntu abayeho kuko sinzi uburyo abayeho ngomba kubaho nkanjye icyo ntabonye igihari nyine sibyo nkavuga ati niba y'amafaranga narayakoreye nshobora ngiye no kumarana 5,000 cy'umweru kuri telefone nkaba nagenda singura ji ku nzira kuko ndavuga ngo se ningura ji 1,000 mu kanya ndarya iki mu rugo umuriro ugashira n'urugero ndayugura iki nyine bigatuma urasevinga burya iyo uzi ko nyine ubuzima bwawe bufite gutya uriga nyine gusevinga ibitari ngombwa ntabwo biba bikwiye no kuba mu nzira zawe none se Jose kuki ubaho ubabaye kuki utishima urabizi neza ko i Kigali abantu abakobwa bakubwira ati mani twagiye twasohotse niba ntanishimye abandi barampa ibyishimo niba atanabima ndanywe byeri abo nabongera nta mukobwa w'inshuti yanjye ngira nta mukobwa w'inshuti ugira kubera iki ntazo ugira kwirinda nyine bya bishuko uko simvuze ko abakobwa ari babi ariko umukobwa we mwabaye inshuti
nyine ubona umwanya uhagije wo kumwitaho kuko ni inshuti yawe niba yagiye mu kabari akakubwira uti usangayo buryo utamusanzeyo umubabaje icyiza rero nyine nirinze ibyo bigare ku buryo nyine nabikubwiye niyo nawe ufite ikibazo ndiganiriza ngewe uriganiriza niyo mpamvu wowe utishimye uko urumva bya bindi nari kubwira umuntu nkaruhuka ndabyibwira rwose ukaruhuka hari igihe mbyuka nuzuye amashimwe nkanaserimba ngiye nkibyinira wenyine njyenyine ariko wagira mu bantu ugahita uceceka nk'abaseriye ese kubaho utishimye ko numva ari ibintu bidashimishije oya sabe ndishimye nyine ukeneye kujya ubahuza uzi ko guseka bituma umuntu arambuka ndanaseka cyane kurushaho oya ibyo ngibyo nyine simbizi ndaseka ariko nyine cyose ndi kumwe n'uwo mumama w'inshuti yanjye cyangwa ndi kuvugana nyine n'inshuti zanjye ariko dushobora kuvugana umunsi wose ariko wambwira nje kukureba nkakubwira ko ndahari kubera iki ninkubwira ngo ndahari wenda umushuti wawe nawe ashobora kuguhamagara akubwira uti tujye mu kabari runaka kuko mfite umwanya njye mbibwira n'abantu b'inshuti zanjye niba ufite umwanya ntabwo umwanya wose ari uwo gukora ibintu bidafite umumaro nkaba ndagiye sinibana sindi butahe ninjye ufite imfunguzo nataha mu gitondo mpita numva ko nta kibazo kandi nisanga muri ubwo buzima ndaba mburangije benshi mu rubyiruko kugira ngo tugane ku musozo imvura iraguye benshi mu rubyiruko bangana nawe bahuye n'ibibazo byo kubura akazi abenshi rega si umuntu umwe ku batagira akazi nk'uko nawe ntako ufite akazi benshi barakabuze ariko n'ufite ubushobozi bukeye ibihumbi 50 100 ashobora kuba wazunguzamo utuntu benshi ntabwo bashaka kubikora wowe wanacuruje amagi ni iki cyagutinyuye ntunavuga ute ukuntu nsa se abakobwa kwa murakagera mu Rwanda ukuntu nsa ubwo n'abasore barakagira ariko cyane abakobwa no kuba harabaye icyo kintu cyo mu muco kitari cyiza cyo kubwira abantu ko niba uri mwiza ntabwo wakora aka kazi nawe gakora wakora wowe ni iki cyagutinyuye mbwira n'abantu niyo twahura ndi kwifuriza amagi abantu bambwira ngo kucyo wari none uragira ngo nkore iki njyewe ngomba kuyacuruza kuko nicyo mfitiye ubushobozi hanyuma se mu gihe ntarabona nyine aho ho gukorera ndeke gukora noneho njye kwiba ese sabe ubu kugira ngo bamfate n'ibyo ntibamfata ndi gucuruza amagi nibura uvuga uti ni igihumbi ariko kiraza kandi cya gihumbi cyanjye nkirye bya 10 naranguje nkibifite ubuzima bukomeza kuko niyo yaba ari ugufurira umuntu nagira nkamufurira kubera iki ntabwo biteye isoni igiteye isoni burya ni ikintu wakora ukazicuza none se Jose hari abantu bari kukureba none ahangaha wenda bumvise inkuru yawe n'ubushyi bwawe uti no gufurira umuntu namufurira umuntu utagira diplome uvuga uti giye niyemeje gushaka amafaranga i Kigali nakahe kazi wumva umuntu ugukukiye none yaguha ukagakora wishimye gapfa kinjiza amafaranga urumva kubera ko nabikubwiye ntabwo nasubira mu kabari ariko urumva bari nka alimentation bari ahantu nyine bacuruza ibintu nyine bidasaba kuba wabangamirwa ntakora hari umuntu ukubwiye ati se Gisele ndabona ari umukobwa mwiza nanamukoresha mu rugo iwanjye akamfasha ati hari abakire bati jewe niyo n'ibihumbi 100 nabiguhemba cyangwa 40 yego arabakoresha abakozi bahemba veni wose umushahara rwose 20 ku kwezi ukoresha umuntu kwezi kose aho ngaho niba nta bugome ntago ari byo nashobora kuvuga ariko Gisele yazi wanjye ko ntujya ukemera sabe urabizi akazi ko mu rugo karagoye ntago nyine nakavuyemo ngahaze pe n'Imana nyine ubu muri isanzwe kuzamure mu ntera neza urumva ntago nifuza gusubira hahandi kuko nubwo uharenga ariko burya impamvu yo kuharambirwa nuko nyine ubona bigoye ntabwo ari ikintu nyine wakifuza ngo uvuge ngo iyo utekereje ku buzima bwawe ari nacyo gituma uhora urakaye niki kigutera ubwoba iyo utekereje ku buzima bwawe ku hazaza hawe ntego ubwoba no kuzibona nibuze uterwa ubwoba no kuzibona wibuze ukabikoraho iki nyine bituma ntekereza bituma mfata umwanya uhagije wo kwitekerezaho wo gusenga kwirinda nyine wo kuba njyewe kuko nshobora gufata umunsi nicaye ndi njyenyine ndi kwibwira ibi n'ibisi wakora iki wabigenza gute nyine buri kimwe nyine nkakibwira ese uyu munsi ko uryamye uraryamye ariko se basi wagerageje akazi ntabwo wakabonye cyangwa waryamye urasinzira njye n'igihe mba ndyamye ngahita nshiduka ati oya ukajya he nkicara nkitekerezaho gusa